afite ukuri ariko ni ukuri kudahagije, ngo ngiye kukivugira n'umwana wanjye ariko twipfire, turakaryira ijoro gusa ariko twipfire. Bivuze ngo afite ukuri kudahagije, ntago afite ukuri mu mwuzuro wako kwatuma kumunyuza mu bihe by'akaga. N'ubu hari abantu muri iki gihe bafite ukuri ariko kutuzuye, bitatuma umva kubabeshejeho ubu ngubu, ndetse ibyo bamenye babigenderamo neza, ariko ntago byabambutse ibihe by'akaga tugiye kwinjiramo, mu bihe by'uko abantu bahagarara imbere y'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ntago byabashisha umuntu guhagarara, kuko ntago arabona ukuri mu mwuzuro wako, ntako afite. Hakenewe ukuri mu mwuzuro wako. Gusa umwami Ahabu ni uwuhe murongo akeneye ko ibintu bigenderamo? Ndagira ngo mbizane ku murongo w'iki gihe. Abantu benshi bayoboye amadini babona ko abantu baguye gusa iyo batagitanga 1/10. Ahabu kubabona inka zitagikamwa, ari kubona ko inzara yakomeye noneho zitangiye gupfa. Abantu baraguye kuko batagitanga, kuko batagitura. Sundi byagenze bite? Nyamara ikibazo abantu bafite nta kindi nuko na Yesu nyine bafite. Ariko aha barabonera igisubizo mu kujya kubavugurura, mu gukora ubukangurambaga. Mujye kuvugurura muri 1/10 n'amaturo, icyo bita ibirundo, muvugurure mu musaruro, mu maturo y'iteraniro rikuru n'ibindi. Abantu ntago baraguye bavuye ku Mana, ariko naho bapimira nicyo gipimo bafite. Nyamara ikibazo ni ikibazo kiri ku mutima nyirizina. Ikibazo nuko abantu batari bafite Imana, bari baragiye basenga ibigirwamana, birangira Imana havuye imvura ntiyagwa. Kuba imvura itari kugwa bituma ikibazo cy'inzara kivuka. Ubwo rero ikibazo gikwiriye gukemurirwa ku isoko nyirizina. Abantu bwabo bari mu rwobo rwa Gehinomu, bagiye kurimbuka kubera ibyaha byabo. None n'abayobozi b'amadini bari kubasangamo bakajya gukamira inka zaguye mu rwobo, bakazikamira mu rwobo. Inka iragwa mu rwobo, nawe ujye kuyikamiramo, ujye kuvugurura hirya no hino, banzu uyikuremo. Ariko ikibazo nyine nuko bamwe mu bayobozi nyine baba bameze nk'abayobozi bahumye. Ndavuga bamwe n'ababwiriza butumwa nabo bameze nk'abahumye, batazi ikibazo nyirizina cy'umutima, ikibazo cy'umutima nyirizina. Hanyuma izo bayoboye zagwa mu mwobo, nabo kubera bameze nk'impumyi, nabo bakagwa muri uwo mwobo, nabo bo burya bawuguyemo, nabo bafite ikibazo cy'umutima nk'izo bayoboye. Ikibazo cy'umutima baragifite, bigatuma babona igisubizo nyine barazikamira mu mwobo kugira ngo bibereho, nyamara ntabwo zivuye mu rwobo. Amaherezo ni ukurimbuka, ni muri Gehinomu. Ndagira ngo rero mubwire ko ikibazo nta handi kiribanza, ushake Yesu mwese abakuraho muri uwo mwobo. Umva, umukamo uzaboneka kandi uhagije. Sashimwe cyane. Dukeneye kumenya ko Ahabu akeneye kubwirwa ko ikibazo ntago cyakemurirwa mu kuzenguruka igihugu bashaka ubwatsi, kuko bwaboneka ariko ejo n'ubundi bugashira. Ikibazo gihari nuko imvura itagwa, kandi hari icyatumye itagwa. Dukeneye kwibaza icyo ngicyo, akaba ari cyo dushaka Imana ikagikemura, tugasanga Imana. Mureke dusenga Imana. Mwami wacu uri mu ijuru, habwa icyubahiro. Twongereye amahirwe n'uyu mwanya, reka tukugirireho umugisha mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe cyane. Reka nongere nshimire Imana itwongeye n'uyu mwanya, iracyatwemereye ko dukomeza kwiga ijambo ryayo, dukomeje kwiga ku ruhererekane rw'ibyigisho tumaze igihe twiga. Yigisho bivuga insanganyamatsiko ivuga Eliya. Twabonye Eliya ni muntu ki, ni impamvu ki yahagurutse, hari habaye iki. Tubona ibyari biriho bisa nk'ibiriho muri iki gihe byatumye atangaza itangazo rikomeye nk'uko yari itangaje. Ngira ngo n'uyu munsi turakomeza kureba none kuri Eliya, ariko turibaza ngo ni impamvu ki akagezi gakamye, kandi iyo gakamye Eliya ajya hehe? Ese ndi mu mwanya wa Eliya kugira ngo menye aho nkwiriye kuba ndi mu gihe akagezi gakamye? Kuko twabonye ko akagezi kagomba gukomera.
Mu cyigisho duherutse kwigana twabonye iby'akagezi, tureba ahantu hose Imana yaba iri kukurarikira, yaba iri kukubwira kwigira aho ubasha kurira umutsima ndetse n'amazi. Ukuri kw'ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza, haba kuri Zoom, haba kuri YouTube, haba Facebook ndetse n'ahandi, Imana ariko ari hakuyoboye. Ndetse haba no mu itsinda runaka, niba ari mu muryango, nimba ari no mu rusengero, turi kujyana aho Imana ikuyoboye. Ako kagezi igihe ahandi hakamye, aho Imana ikuyoboye, ariko igihe cyarageze nako karakama. Gusa ikibazo nyine ni uko n'aho Imana iyoboye abantu, abandi bashaka kuhabakura. Banditse mu Ntambara Ikomeye paje 183, ngira ngo ni icyigisho, ndi gusoma Intambara Ikomeye ntoya, icyigisho cya 14. Abagorozi b'Abongereza bakurikiyeho baravuze ngo mu kinyejana cya 17 abapasitoro benshi birukanywe mu myanya yabo. Abantu bari babujijwe kujya mu biterane by'amadini ayo ari yo yose uretse ibyemewe n'itorero. N'ubu ngubu abantu bashaka ko abantu bakurikiza ibyemewe nabo gusa, ku mabwiriza yashyizweho n'abantu gusa, maze ubirenzeho agahanishwa ibihano bikomeye, gufungwa cyangwa kuba igicibwa. Aba bantu b'indakemwa batashoboraga kureka guterana ngo baramye Imana, byabaye ngombwa ko bashaka ahantu hihishe bateranira, mu nzu zicuza umwijima, ndetse no mu bihe runaka by'umwaka bakajya mu mashyamba mu gihe cy'amasaha y'igicuku, mu bwihisho bubatwikiriye bwo mu mashyamba, aho Imana ubwayo yabubakiye urusengero. Urumva akagezi Imana yabaremeye aba bantu. Abo bantu bayo babaga baratatanye kandi batotezwa, niho bateraniraga kugira ngo bagaragaze ibiri mu mitima yabo, basenga kandi baririmba. Nyamara nubwo bari bafite uko kwigengesera kose, abenshi muri bo bagiriwe nabi cyane bazira kwizera kwabo. N'ubundi twegereje igihe abantu bagiye kugirirwa nabi bazira kwizera kwabo, bazira guhamya ukuri nk'uko kuri, bazira kutagendera ku mabwiriza cyangwa ku murongo isi iri kugenderaho wo gutandukira ijambo ry'Imana. Kuko nyine igihe isi iri kwadukira mu gusenga ibyaremwe, ngo ni ukwita ku byaremwe, ariko bikarangira bari kubisenga ndetse bisha amategeko y'Imana, abantu bakareka isabato y'Uwiteka, abantu bakirundurira mu butinganyi, bagasenya umuryango Imana yashyizeho muri Edeni. Kuko umuntu impano ebyiri yamuhaye umuntu akimara kuremwa, yamuhaye isabato imuha n'umuryango. Ibyo bintu igihe duherukana kwiga mu gitabo cy'uburezi, twabonye ko ibyo bintu ari impanga byaziye rimwe, umuryango ndetse n'isabato. Ariko nk'uko twabibonye mu kuramya ibyaremwe bwa mbere, baramya izuba, byambura Imana ubushobozi bwo kuba ariyo yararemye. Kabiri, mu gusenga ibyaremwe, kuko twabonye ko ikigirwamana cyitwa Ashera, cyangwa se abantu baborogeraga Tamuzi, cyangwa se abaramyaga ngo umwamikazi w'ijuru, ndetse ari byo bamwe bimuriye muri Bikira Mariya. Abantu baramyaga izo manakazi za kera, bavuga ngo nizo zitanga uburumbuke, bavuga ngo nizo zitanga umwero w'ubutaka. Abo bantu baramyaga ibyo ngibyo byajyanaga n'ubutinganyi. Ubwo byabaga bisenye ikintu cyitwa umuryango Imana yashyizeho. Ibyo rero bigatera Imana kurakara no gufuha, ndetse byaje gutuma muri Ezekiyeli 9 ubwiza bw'Imana buva ku rusengero, bituma ahubwo abamarayika baza baje kurimbura. Gusa hari habanje marayika ushyiraho abantu ikimenyetso cy'Uwiteka. N'uyu munsi marayika mu gihe ibintu nk'ibi biriho, ari kuzenguruka ashyira ku bana be ikimenyetso cy'Uwiteka. Umva, abantu bari gushyirwaho ikimenyetso cy'Uwiteka mu byaduka byo mu minsi y'imperuka, igihamya cya 812 baranditse ngo ikimenyetso cy'Imana kizashyirwa gusa ku basa na Kristo mu mico, ubwo abadasa nawe ntabwo bazacyakira. Niko basa na Kristo mu mico. Kandi ikimenyetso cy'Uwiteka ni ugushyira ukuri mu bikorwa buri munsi. Yesu ati muri Yohana 17 ngo ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Ubwo gushyira ukuri buri munsi mu bikorwa ni ijambo ry'Uwiteka, niko kuri. Kuko Yesu ni wo mutsima w'ukuri,
kandi ndetse niwo mutsima w'ubugingo. Nyamara abantu benshi banze uko kuri, ahubwo bakeneye ibigaragara. Yesu abwira abantu iby'umutsima w'ubugingo muri Yohana 6, arababwira ngo utarya umubiri wanjye ngo anywa n'amaraso yanjye nta bugingo. Kuri nta bugingo. Gusa abantu batangiye kwivumbura, kuko icyo Yesu avuga batari kucyumva. Ese uyu mugabo twamurya gute? N'amaraso ye twayanywa dute? Abantu barivumbura baragenda, ariko Yesu ati ninjye mutsima wavuye ku Mana. Yesu arababwira ngo mva mbabwire, amagambo umubiri ntacyo umaze, ahubwo amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo. Ariko abantu barivumbura baragenda, kuko bari bategereje imitsima y'ibigaragara. Gusa Yesu abaza abari basigaye ngo mbese namwe mugiye kugenda? Hanyuma Petero ati twakuvaho tukajya he? Ari wowe ufite amagambo y'ubugingo. Ese twebwe twava kuri Yesu tukajya he? Ndabararikira kuguma kuri Kristo, kuko niwe ufite amagambo y'ubugingo kandi niwo mwuka ndetse nibwo bugingo. Rero abantu muri iki gihe tugeze muri cya gihe cyahanuwe, igihe abantu bazaba batakishimira inyigisho nzima, ahubwo bakeneye ibinogeye amatwi yabo. Bakeneye umuntu babwira ngo ni amahoro, kandi Imana itaravuze amahoro. Wowe ukeneye kubwirwa ngo ni amahoro, ubwo uri mu murongo wo kurimbuka. Ariko n'umubwiriza uvuga ngo ni amahoro, Imana itavuga amahoro, Imana nawe yumva umurongo ari kujya amazati kurwa inkota, kuko ari kugendera mu murongo w'ikibi. Rero niba Imana itavuze amahoro, nta mahoro ahari, kandi ibyaha biri mu muntu nta mahoro. Imana iti nta mahoro y'umunyabyaha, nta mahoro y'abanyabyaha. Ni Uwiteka Imana ivuga. None se amahoro ubundi ari he? Banza uve mu cyaha, ubundi amahoro abone gutaha mu mutima. Kuko uwavuye mu byaha, umva, akihana akabarirwa n'Uwiteka, uwo niwe wakira amahoro ava ku Mana. Yandi Yesu yavuze ngo Yesu niwe mahoro yacu. Ndetse Yesaya 9:5 ngo ni umwami w'amahoro, ngo dore umwami yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, azitwa igitangaza, data wa twese uhoraho, umujyanama, umwami w'amahoro. Uwo nguwo yageze muri njyewe nibwo amahoro aboneka. Niyo yayandi muri Zaburi 29:11 ngo Uwiteka azaha ubwoko bwe imbaraga, azabuha umugisha ari wo mahoro. Dukeneye ayo mahoro. Igihe ayo ngayo atarataha mu mutima wanjye n'uwawe, nta mahoro ariho. Ntayo ndagira ngo mbikubwire. Igihe Yesu ataragera mu bugingo bwawe, nta mahoro ahari, kuko n'ibyaha bijoga muri wowe. Ukeneye kubanza ukihana ibyaha. Niyo mpamvu nta butumwa bw'amahoro, kandi ibyaha biri kuzura ku isi yuzuyeho ubupagani n'ubuyobe. Abantu bari kwirundurira mu byaha, ndetse wagira ngo bavumbuye n'ibindi byaha bitabagaho kera. Dukeneye kumva uko Imana ivuga, tukava mu nzira y'ikibi, tukava mu rupfu, tukazamuka tujya mu bugingo. Gusa abantu badashaka kumva nyine bazarenganya abagerageza abumva ukuri. Abantu badashaka kumva icyo Imana ivuga, kuko isi ikibi iri kucyita icyiza rusange. Bagiye gukuraho amategeko y'Imana, babyita icyiza rusange. Narabibabwiye, babyitwaza ngo ni ukugira ngo ikirere cyongere kibe kizima. Hanyuma birangire bashyizeho itegeko ryo kuruhuka ku cyumweru, aricyo bita icyiza rusange. Paji 24, igitabo cy'intambara ikomeye, bavuze amagambo akomeye, nk'uko byabaye mu gihe cya Kristo. Nubwo bavuga ko bubahiriza amategeko y'Imana badakebakeba, bacumuraga ku mahame yose ayakubiyemo. Baracumuraga pe, ngo banze Kristo, bamuziza ko ubutungane n'ubuziranenge bwe bwabashyiraga ahagaragara gukiranirwa kwabo. Nuko bakamurega ko ari we nkuruzi y'ibyago byose byari byarabagezeho nk'ingaruka z'ibyaha byabo. Nubwo bari bazi neza ko nta cyahagira, bari baravuze ko akwiriye gupfa kugira ngo bo nk'ishyanga babone umutekano. Abayobozi b'Abayuda baravuze bati nitumureka dutya bose bazamwizera, kandi Abaroma bazaza barimbura umurwa wacu n'ubwoko bwacu. Abantu bemera ko Kristo apfa ngo ni ukugira ngo bo babone amahoro, icyiza rusange. Intambara ikomeye, paji 21, nk'uko abantu
banze Yesu bakamubamba, niko abantu bagiye kubamba amategeko ye bagiye kuyanga. Bivuze ngo n'ubundi kubw'ikiza rusange nk'uko banze Yesu bagiye kwanga amategeko ngo ni ukugira ngo amahoro akunda aboneke. Satani mu ntambara ikomeye nanone baravuga ngo azateza ibyorezo, ariko yigaragaze nk'aho ari we muvuzi wabyo, azatanga imiti kugira ngo ashyireho gahunda z'abantu bagenderaho. N'ubundi nibyo ari kugenda akora. Nshuti muvandimwe, ukeneye kuba maso ukagaburirwa na Kristo. Rero narindi kubabwira ngo mbese akagezi ko gakamye umuntu w'Imana akeneye kuba ari hehe? Eliya ari ku kagezi kitwa Keriti, yaragaburiwe igihe gishize, akagezi karakama. Turi ku cyigisho kivuga ngo Eliya niyo nsanganyamatsiko nyamukuru, ariko noneho uyu munsi akagingo k'uyu munsi, nsanganyamajwi y'uyu munsi ivuga akagezi kagomba gukama. Ese Eliya arerekera hehe? Akagezi ko kagomba gukama, Eliya arerekera hehe? Ku murongo wa 7 w'icyambere cy'Abami igice cya 17 haravuga ngo hashize iminsi ako kagezi karakama kuko nta mvura yagwaga muri icyo gihugu. Ku murongo wa 8 Eliya Gisarefati acumbikirwa n'umupfakazi. Eliya Gisarefati acumbikirwa n'umupfakazi. Akangaka nakandi twakwita nk'akagingo gatoya. Akagezi karakamye, Eliya we erekera Isarefati. Akagezi kagenje gute karakamye? Eliya agomba kugera Isarefati. Ku murongo wa 8 bukeye ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti haguruka Igisarefati haba Sidoni abari huba, hari umugore mupfakazi niwe ntegetse kugutunga. Nuko arahaguruka Igisarefati, ageze ku irembo ry'umudugudu ahasanga umugore mupfakazi utoragura udukwi. Eliya aramuhamagara aramubwira ati ndakwinginze nzanira utuzi two kunywa mu gacuma. Nuko ajya kuyazana. Akigenda aramuhamagara ati ndakwinginze nzanira n'agatsima mu ntoki. Nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka Imana yawe ihoraho, nta gatsima mfite keretse urushyi rw'agafu nshigaje mu giseke n'uturanguzwa tw'amavuta mu mperezo. Ubu dore ndatoragura udukwi 2 kugira ngo nsubire mu nzu nkivugire n'umwana wanjye ngo tukarye twipfire. Eliya aramubwira ati witinya, genda ubigenze uko uvuze, ariko banza umvugira kanjye ukanzanire hano, maze ubone kwivugira n'umwana wawe. Kuko Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuze itya ngo icyo giseke ntabwo kizaburamo ifu, n'amavuta ntabwo azabura muri iyo mperezo, kugeza ku munsi w'Uwiteka azavubira isi imvura. Nuko aragenda abigenza nk'uko Eliya yamubwiye. Kandi uwo mugore na Eliya n'abo mu rugo rwe bamara iminsi babirya. Eliya akagezi karakamye kugira ngo yerekere hehe? Isarefati. Aragenda asanga y'umukecuru wo mu Basidoni. Mu Basidoni ni hehe? Ni wabo wa Yezebeli. Yezebeli akomoka Isarefati, mumbabarire gato, akomoka Isidoni. Rero Isarefati ni Sidoni n'ubundi muri Libani. Isidoni iwabo wa Yezebeli. Niho Eliya agiye mu gihe akagezi yari ariho muri Isiraheli gakamye. Bivuze ngo igihe akagezi gakamye Eliya akwiriye kwerekeza n'Isarefati, kuko hari abantu bakeneye ubutumwa. Imana iti hari umuntu ntegetse kugutunga. Eliya arihuta cyane ajya Sidoni, asangayo umukecuru Isarefati. Ubutumwa rega bukeneye no kwerekera no mu banyamahanga. Niyo mpamvu akageza abantu bariho gakwiriye gukama rimwe na rimwe kugira ngo abantu bagende urugo kurundi hirya no hino mu mahanga, hirya na kure, mu baturanyi ndetse na kure cyane. Ariko abantu bageze no ku banyamahanga ubutumwa, abo biwabo wa Yezebeli n'abandi n'abasambane be bose, ndavuga abamukurikiye ku nyamaswa. Ndetse muri Kiliziya Gatolika abakatoliko kababwiriza ubutumwa, abaprotestanti bose ndetse n'abadasenga ukababwira. Akagezi gakwiye gukama. Abantu aho bari bibumbiye hamwe bikarangira,
burya karakamye kugira ngo abantu gakwiriye gukama. Hari aho katarakama, hari n'aho kagenda gakama, hamwe kari karakama, Imana ikayobora abantu ahandi karakama kugira ngo umuntu agere n'i Sidoni. Aho wari uri nimba ari itsinda kagakama, umuntu akajya ahandi, wagera n'ahandi kagakama ukajya ahandi, kugira ngo n'abantu b'i Sarefati babone ubugingo. Kuko Yesu nicyo cyamuzanye, kugira ngo zibone ubugingo ndetse zibone bwinshi. Eliya akigerayo hari amagambo yabanje kubwira uyu Musidonikazi. Ndagira ngo ubanze wibaze, kuki se Imana navuze ngo hari umuntu ntegetse kugutunga? Wakwibaza ngo uyu Musidonikazi ni ugiye gutunga Eliya? Nawe ibyo afite bitari butume aramuka ngo ari bubirye ariko akipfira. Ariko Imana ngo niwe ntegetse kugira gute kugutunga. Umunyamigani 11 ngo uvomera abandi azavomererwa, umunyabona nabyibuha, ariko n'uvomera abandi nawe azavomererwa. Eliya mu kuvomerera abandi nawe yagombaga kuvomererwa. Mu kujya i Sarefati, Umusidonikazi uriya mukecuru yagombaga kurya na Eliya akarya. Ariko harimo ikindi kirimo ngira ngo nkubwire. Urebe Eliya nka Yesu Kristo. Yesu Kristo aganira n'umusamariyakazi igihe bamuzaniraga ibyo kurya ngo afungure, arababwira ngo mfite ibindi byo kurya mutazi. Ibyo kurya byanjye nuko nkora icyo wantumye ashaka. Ngibyo ibyo kurya bikenewe n'umuntu w'Imana. Kubona abantu barya umutsima w'ubugingo, bakanywa ku mazi y'ubugingo, ngibyo ibyo kurya bikenewe. Uvomera abandi nawe aravomererwa. Ngaho aho umuntu w'Imana nawe arira, Imana nawe ikamuvomerera ikamwuzuza Mwuka Wera. Nyarutse nigiye imbere gatoya, Eliya ageze kuri uyu mukecuru aramubwira ati, nzanira nk'utuzi two kunywa, nzanira utuzi two kunywa. Uyu mugore ngo agiye kutuzana, bivuze ngo yari afite utuzi nk'ubutumwa bwiza. Hari ibyo afite, hari ibyo azi, niyo byaba bidahagije. Eliya ati, ariko nzanira n'agatsima. Umukecuru aramubwira ngo nta gatsima mfite. Akimubwira ko nta gatsima afite, ariko yongera ngo mfite agafu gake n'utuvuta tw'uturanguzwa mu mperezo, ngiye kwivugira agatsima ngiye n'umwana wanjye tukarye ubundi twipfire. Ese ibi bivuze iki? Aravuga agatsima gatoya kandi umutsima muzi ko ari ukuri, kure ijambo ry'Imana, umwuka w'ubugingo, ariko ni umunyamahanga. Bivuze ngo nawe hari ibyo azi, hari ibyo afite, cyangwa se mu byo yamenye bikeya yabigendeyemo. Mu byo yamenye yabigendeyemo. Afite ukuri, ariko ni ukuri kudahagije. Ngo ngiye kukivugira n'umwana wanjye ariko twipfire, turakargira ijoro gusa ariko twipfire. Bivuze ngo afite ukuri kudahagije, ntago afite ukuri mu mwuzuro wako kwatuma kumunyuza mu bihe by'akaga. N'ubu hari abantu muri iki gihe bafite ukuri ariko kutuzuye, bitatuma umva kubabeshejeho ubu ngubu, ndetse ibyo bamenye babigenderamo neza, ariko ntago byabambutse ibihe by'akaga tugiye kwinjiramo, mu bihe by'uko abantu bahagarara imbere y'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ntago byabashisha umuntu guhagarara, kuko ntago arabona ukuri mu mwuzuro wako, ntako afite. Hakenewe ukuri mu mwuzuro wako. Rero kugira ngo uyu muntu nawe abone uku kuri, nuko akageza aho Eliya yarari gakama, Eliya akaza ahangaha. Eliya akagera kuri uyu muntu kugira ngo uyu muntu abashe kubona ukuri. Uyu muntu wari ufite agafu gake n'utuvuta duke, agiye guteka agatsima, akivugira agatsima, ariko n'ubundi bakabaho iryo joro, ejo ntibaramuke. Kubera yahageze noneho babonye ukuri mu mwuzuro wako, ukuri kw'ijambo ry'Imana. Eliya ati, kuko mu giseke hatazaburamo ifu, no mu mperezo hatazigera haburamo amavuta. Ubwo ntabwo mu giseke hazigera haburamo ifu, n'amavuta ntazigera abura, kuko Eliya yahageze. Hari abantu bakeneye gusa ko Eliya yahagera akababumburira ukuri kw'ijambo ry'Imana, bagahita bagendera mu murongo ngo uku niko Imana ivuga, bagahita bahindukira bagakurikiza ijambo ry'Imana ku murongo waryo. Abo bantu ndagira ngo nkubwire ko bahari. Nshuti muvandimwe, niba umeze nka Eliya, akomeza ugira n'umushyikirano n'Imana, Imana izakwereka abakeneye kuri kuzuye.
kandi nawe utaragera kuri urugero, saba Imana ikuzamure ikugeza aho ngaho. Umuhimbyi umwe w'indirimbo niwe wahimbye aravuga ngo Mana nzamura maze ngeraho wangeneye ku rugero rusumbyeho. Yaririmbye amagambo akomeye, iriya ndirimbo ndayikunda cyane, ngo nzamura ngeraho wangeneye, nzamura maze ngeraho wangeneye, mwami wanjye ku rugero rusumbyeho, mwami mfasha ngo ndusheho. Dukeneye gusaba Imana ikatugeza ku rugero rusumbyeho, ku rugero rusumbyeho. Gusa uwo ni umuntu udafite umutima wo gukunda iby'isi nubwo abandi babikunze, niyo Imana yiteguye kuzamura. Umuntu umaramaje, umuririmbyi ati mukiza namaramaje ndatwara kugera ku rugero rumwiriye, mwami mfasha ngo ndusheho. Dukeneye kumaramaza n'umuhati wose, Imana ikatuzamura ikatugeza ku rugero. Imana irifuza kuhatugeza ku rugero ishaka, aho ivuga tukumva, yatubwira tukumva. Yesu ashimwe cyane. Eliya akimara gusangira n'uyu mukecuru uyu mutsima, ndavuga ukuri, ndavuga bakimara kuganira ku ijambo ry'Imana, ndagira ngo mbabwire ko iri jambo rifite imbaraga. Harimo imbaraga yo gutsinda, igatsinda umutima w'umuntu. Urwa kabiri rwa Timoteyo 3:16 ngo kuko ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye. Uwo mugore akimara kugaburirwa umutsima w'ubugingo, ndavuga ijambo ry'Imana ukuri kuhageze, kuko ukuri rirabanza rikamenagura umutima, rigomba kubanza rikemeza umuntu ibyaha. Iri jambo rihishurira umuntu ibyaha bye, igihe uryigwa uyobowe na Mwuka Wera, kuko ni Imana ibivuga. Kandi iyo uryigwa uri imbere y'Imana, bivuze ngo Imana igomba guhishura binyuze mu ijambo ryayo, ikerekana ubunyacyaha buri muri wowe, umutima wawe ikawurondora binyuze mu ijambo ryayo ndetse na Mwuka Wera. Uyu mugore agisangira na yari y'umutsima w'ubugingo, uku kuri ku ijambo ry'Imana, umutima we uratsindwa, umwana warapfa. Umva, yimenyaho icyaha cye, umwana warapfa. Imana iti mugomba gupfa kugira ngo mubeho, kandi buryo ubuzima butangirana no gupfa. Kuko dukwiriye gupfana na Kristo tukazukana nawe, tugapfa kuri kamere ya kera. Bya kera bikaba bishize. Uyu mugore ku murongo wa 17 ngo hanyuma y'ibyo umwana w'uwo mugore nyir'urugo ararwara, indwara iramukomereza kugeza aho yamumariyemo umwuka, imumaramo umwuka. Umwana ararwara cyane ndetse arapfa. Nyina abwira Eliya ati Fiki nawe wa muntu w'Imana we, wazanwe no kwibukiriza icyaha cyanjye, unyiciye umwana. Bivuze ngo uyu mugore umwana wagipfa asanze Eliya, aramubwira ngo wa muntu w'Imana we, uzanwe no kwibukiriza icyaha cyanjye, unyiciye umwana. Ijambo ry'Imana riraza riramushenjagura, riramumenagura, riramurwaza. Umwana ararwara arapfa. Dukeneye gupfa uwo mwana dufite, iyo mfura iri muri twebwe itaraturutse ku Uwiteka. Abo bana bataturutse ku Uwiteka, iyo mirimo ya kamere, uwo mutima wa kamere, dukwiriye gusaba Imana ikawutikura inkota. Uwo mwana uri muri twebwe wabayeho bwa mbere, uyu mubiri udutwara uko wiboneye, ugapfa, tugapfa ku mubiri. Iby'icyaha bikajya hagaragara muri twe, umuntu akamenya icyaha cye. Icyaha ngo ubwazaza azatsinda bisa bemeza iby'icyaha. Icyo ngicyo cya kindi Dawidi yavuze ngo dore naremanwe gukiranirwa, mu byaha nimwe mama yambyariye. Icyo cy'inkomoko, uwo nguwo, iyo mfura wifitemo. Niba utarahura na Kristo, nyine ufite uwo nguwo gusa, ufite umutima wa kamere, nta wundi ufite. Keneye ko Imana iza ikagera muri wowe, ugapfa kuri kamere. Sashimwe cyane. Imana ikeneye kuyimenagura. Uyu mugore, uyu mwana, ibyaha bye birahishuka, bijya hagaragara kubwo kurya uyu mutsima. Hanyuma asanga Eliya ati wa muntu w'Imana we, Mfiki nawe, unyiciye umwana, uzanwe no kunyibukiriza icyaha cyanjye. Eliya ahita amubwira ngo noneho ngo umwana munzanire. Yavuze amagambo akomeye
Eliya aramubwira ati umwana wawe. Nuko amumukura mu gituza, agenda amuteruye, amwurirana mu cyumba cyo hejuru yari acumbitsemo, amurambika ku buriri bwe. Ahera akatakambira Uwiteka ati, ayi Uwiteka Mana yanjye, uyu mupfakazi wancumbikiye nawe umuteje ibyago, umwiciye umwana. Maze yubarara ku mwana gatatu, atakambira Uwiteka ati, ayi Uwiteka Mana yanjye, ndakwinginze ubugingo bw'uyu mwana bumusubiremo. Uwiteka yumvira Eliya, ubugingo bw'uwo mwana bumusubiramo, arahembuka. Uyu mugore yari afite umwana yabyaranye n'umunyamahanga, umwana nyine uturuka ku Musidonikazi. Ariko uyu mugore none umwana arapfuye. Umva, nta handi yakura umwana, akeneye kwishingikiriza ku Uwiteka. Akeneye none agakiza kava ku Uwiteka, si kubw'imirimo. None akeneye ikintu watakwikorera, bituma atakira Eliya. Atakira Eliya ati, muntu w'Imana, muntu w'Imana. Umva, dukeneye gusanga Imana, dukeneye gusaba Imana ikamenagura imitima yacu, kuko ushobora gusanga nawe icyo ufite ari kavukire gusa, waravukiye mu byaha. Kandi ngo mu byaha nimwe mama yambyariye. Zaburi 51:7 ngo dore nari mpamwe gukiranirwa mu byaha nimwe mama yambyariye. Zaburi 58:4 abanyabyaha batandukanwa n'Imana bakivuka. Uhereye uwo mwanya iyo bavutse bariyo bagiza bakabeshya. Aho ngaho niba ariyo sano gusa ufite, ukomoka kuri Satani. Yohana 8:4 ngo mukomoka kuri so Satani, kuko ibyo sararikira ari byo namwe murarikira. Bivuze ngo ibikomoka muri mwebwe ni imirimo ya kamere, ni abana bakomotse kuri Satani. Ibyo rero bigomba gupfa, bigomba kuvaho. Umuntu niba ahuye na Eliya, ibyo bigomba kuvaho. Dukeneye guhura na Yesu, ibyo byose bikarangira. Ndagira ngo nkurarikire gutakambira Imana kugira ngo isange umutima wawe, hanyuma uyitakambire. Kuko iyo ijambo ry'Imana risobanutse mu muntu yimenyaho iby'icyaha, ntabwo wahagarara imbere y'Imana ngo wiboneho ubwiza. Ndirimbo 164 ngo nicaye imbere ya Yesu nimenyaho ubugoryi. Ni ahantu h'igikundiro, icyama nkahibera. Nicaye imbere ya Yesu, nicaye imbere ya Yesu, ahantu hari ihumure, ahantu h'igikundiro, ngo icyama nkahibera. Aravuga ngo iyo nicaye imbere ye hari ikimenyetso kibiranga, nuko umuntu wese ugeze imbere ye yimenyaho ubugoryi. Uyu muntu nawe Yesu amugeze imbere. Yesu uri muri Eliya binyuze mu ijambo rye. Uyu mugore yimenyaho ubugoryi, amenya icyaha cye, hanyuma asigara ataka aniha. Amaze gutaka Eliya, umwana aramwurirana, amuzamura mu cyumba cyo hejuru, arasenga. Umwana ubugingo bumusubiramo, amusubiza nyina mu cyumba cyo hejuru. Dukeneye kuba ahangaha, dukeneye ko intekerezo zacu zamuka zikava ku isi zikazamuka. Ko gusenga ntabwo bitumanurira Imana, ahubwo twe biratuzamura bikayitwegereza. Dukeneye kuba muri uyu mwanya. Ni nawe Eliya yabagamo yibera ku musozi mu gusenga cyane. Ariko dukeneye gusenga, ariko nta kavuyo kari muri twebwe, ibindi tukabishyira ku ruhande, ahubwo tukajya mu mwanya wo gusabana n'Imana, Kuko hari umuntu umwe wigeze kugera mu cyumba cyo hejuru aho Paulo yabwiririzaga, amanyagura umutsima mu Byakozwe n'Intumwa 20, uwitwa Utuku. Hanyuma Paulo amanyagurira abantu umutsima. Uyu muntu witwa Utuku arahanuka. Kubera iki? Yari yicaye mu idirishya arasinzira. Bivuze ngo Utuku nubwo yari hejuru aho Paulo ari asangira n'abandi umutsima w'ubugingo, ariko yari mu idirishya. Bivuze ngo igice kimwe kirumva ibyo hanze, ikindi cyumva ibyo mu nzu. Ugutwi kumwe kurumva hanze ukundi imbere, ijisho rimwe hanze irindi imbere, umuyaga wo hanze n'ubushyuhe bw'imbere. Ubwo ibintu iyo bihuriranye, uyu muntu nyine nta kabuza agomba gusinzira agahanuka. Utuka arahanuka arapfa. Gusa kubw'ubuntu bw'Imana baramanutse baramuzura, none hagaruka mu cyumba cyo hejuru. Kandi icyo nshimira Imana nuko Utuka atongeye kwicara mu idirishya, ahubwo yabanye n'abandi mu nzu bamanyagura umutsima. Natwe dukeneye kuzamuka, ariko intekerezo zacu tukazikura ku by'isi, tukazikura ku by'ubuzima, tukazikura ku byo kurya, ku myambaro, ku miryango n'ibindi, tukazihanga ku Uwiteka, tugatekereza ku kibazo kiri muri twebwe gituma umushyikirano wacu n'Imana
utagenda neza, ubundi tugasanga Imana tukayitakambira. Imana yiteguye kutugirira neza. hanyuma ubugingo bw'umwana bumusubiramo. Eliya afata uyu mwana amusubiza nyina. Umva ukuntu uyu mugore yavuze amaze kubona ukuri mu mwuzuro wako. Noneho ntabwo arakivuga ngo uzanwe no kunyibukiriza icyaha cyanjye, ahubwo aravuga ngo ku murongo wa 24, uwo mugore abwira Eliya ati noneho menye ko uri umuntu w'Imana, kandi ko ijambo ry'Uwiteka uvuga ko ari iry'ukuri. Noneho menye ko uri umuntu w'Imana, kandi ko ijambo ry'Uwiteka uvuga ari iry'ukuri. Uyu mugore noneho ajya yakwemera neza ko yari umuntu w'Imana, yemera n'ijambo ry'Imana uko rivuga neza. Bibiliya arayemera neza, arayakira muri we. Ibi yanditswemo byose umva yemera ko iby'Imana yavuze ntacyo kubeshya kirimo, ko ahubwo byose ari ukuri. Uyu mugore yakira ukuri mu mwuzuro wako, ababonye ukuri kugomba kumwambutsa mu bihe by'akaga, agasigara ashikamye. Umva, noneho uyu ni umutsima uhagije, atari wa mutsima wa wundi ari burye akipfira, ahubwo uyu mutsima umva uramuhindukira ubugingo, kuko Yesu ageze muri we. Abonye undi mwana, noneho habayeho kuzuka, umwana utanzwe na Yesu, umwana utanzwe n'Imana, ubonetse kubwo gushaka kw'Imana. Kuko umugore yamaze gutakamba, atari bya bindi byizanye ngo yisange arabivukanye, ahubwo kubwo gutakira Imana imuha umwana araboneka. Inshuti muvandimwe, ntago umukecuru w'Isarifati ari umunyamahanga gusa utazi iby'Imana, ntago ari umuntu utari umudivantiste gusa, ahubwo no mu badivantiste benshi ni abanyamahanga ku byo kumenya Imana. Ni abanyamahanga, burya nibo bapagani. Mwibuke igihe Yesu yavugaga ngo nimusenga ngo ntimukabe nk'indyarya. Ntimukabe nk'indyarya. Bamwe basenga bahagaze mu maguru, bavuga amagambo bayasubiramo. Sashinge cyane. Abo ngabo nyine nabo ni abapagani, burya ni nk'abapagani bose, kuko ntibazi icyo Imana ivuga. Indyarya. Ubwo rero abenshi ni abanyamahanga kubwira ubw'Uwiteka, abenshi ni abanyamahanga kuri Yesu Kristo. N'abafarisayo bari bameze nk'abanyamahanga, nta tandukaniro, ahubwo nibe n'abanyamahanga, kuko bagaragazaga ko ntacyo bazi, byatumye babasha kumva. Sashimwe cyane. Rero n'uyu munsi wa none abenshi mu madini yose ahava akagira ni abanyamahanga, kukumenya ngo ese Imana ni ikivuga. Abenshi bafite ibyabo mu mitima yabo, barabivukanye babikuriramo, ariko ntabwo bumva ko hari ikintu Imana yiteguye kubakorera, ahubwo bagerageza kwikirisha imirimo myiza, gutanga 1/10 n'amaturo, kuba narabatijwe, kuba ndi umuririmbyi, ukumva ko ibyo bihagije. Ariko ibyo ngibyo, kugira neza n'umuntu ukunda kubahwa nawe arabikora. Hari n'ababivukanye, yenda akavukana kugira neza, ariko akagira n'akandi kageso nawe afite, undi udafite ibyo adafite. Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo iki mukiteho cyane. Bivuze ngo buri muntu wese, uretse n'ibindi, icyaha ubwabyo twakivukiyemo, kandi urubanza rukomeye nuko abantu bariho amaraso ya Yesu Kristo bameneye kuri ino si, ariko bakaba banze kumusanga ngo bakize, banze kuza aho Kristo ari kugira ngo bakize. Bivuze ngo urubanza rw'amaraso ya Yesu rukurikirana buri muntu wese. Umuntu yagakwiriye guhungira mu mudugudu w'ubuhungiro, ariko abantu ntago bahungira kuri Kristo, kandi bariho urubanza. Vuba aho umuhoza agiye kuza, abenshi bazarimbuka. Niyo mpamvu uyu muburo uri gutambuka, kugira ngo buri muntu asange Yesu, kugira ngo Yesu amukize. Si ukurondora mu byanditswe gusa, kuko hari abarondoraga mu byanditswe kuko bazi ko ari nk'ubugingo buboneka, ariko ngo banga kujya aho Yesu Kristo ari, banga kujya ku mazi y'ubugingo. Niyo munsi benshi baranga kunywa ku mazi y'ubugingo, bitwaje ibibazo ngo umuntu bivuze ngo ahari ngo ntago ari kuza mu nsengero, cyangwa se ngo bivuze ngo ari kujya mu nsengero, umwe ati ngo uri hariya ntago yavuga ngo numve. Nyamara dukeneye kumva icyo Yesu yabwiye umusamariyakazi.
Yesu yatumaga umusamariyakazi kuzana umugabo we, yagiraga ngo amwemeze icyaha yifitemo yongere yisobanukirwe amabi yirirwamo n'ubusambanyi agira. Ariko umugore kuko aratsindwa ariko agerageza kubyihunza, ahubwo ajya mu mpaka z'amadini, ngo bamwe basengera ngo abandi basengera ngo bamwe Yerusalemu ngo abandi kuri uyu musozi, ngo ukagira ngo Yerusalemu niho hakwiriye gusengerwa. Yesu ati mugore nyizera, igihe kiraje ndetse kirasohoye, uwo munsi niwe nguyu, ubwo abasenga data bamusenga mu kuri no mu mwuka. Yesu ati ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Dukeneye kwakira ukuri kw'ijambo ry'Imana. Iyo uko kuri kugeze muri nge, ikintu cya mbere gukora, umuntu na bya bindi byiza yibonagaho birabura, byose n'ibyo wakoze ubona nk'ubushwambagara, ugasigara ubona ahubwo uri mubi cyane ndetse hanyuma y'abandi, bigatuma umuntu asanga Imana akayitakira imbere ngo ye baba we, ninde wankiza umubiri wigaruriwe n'urupfu? Kandi uwo muntu ngo Imana iramusanga ikamuhishurira umusaraba wa Kristo. Ndagira ngo wumve kumuhishurira umusaraba nko kumuhishurira inama y'agakiza, gutuma iby'agakiza byaguka mu ntekerezo z'uwo muntu, akamenya ko ibyo Yesu yakoze yabikoze kubwe. Uwo muntu yagarukira Imana, yakwemera, yakwizera icyo gitambo, akababarirwa. Eliya niyo mpamvu akeneye kugera ku bantu bose bameze nk'uyu mukecuru batarasobanukirwa n'icyaha cyabo, bigatuma bibutswa icyaha cyabo ndetse bagataka, ubundi bakababarirwa. Eliya Isarefati, ngiyo impamvu yo gukama kwa kageze. Karakamye kugira ngo Eliya agere Isarefati n'abari babona ubugingo, kugira ngo n'umugore umukecuru uriyo nawe adapfa, kuko ibyo afite ntibimuhagije kugira ngo ashobore kubaho. Yesu ati nazanwe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse zibone bwinshi. Rero Yesu ari kudutuma hirya no hino, gusa hakenewe abagabo batagura kandi ntibagurishwe, bavuga ukuri nk'uko kuri, bavuga icyaha mu izina ryacyo, bavuga ngo aho gukora icyaha wapfa, aho kwiba, aho kubeshya wasonza, aho kwiba wakena. Abo nibo bakenewe, bagenda bakabwira abantu ibibi biri muri bo, bakabereka n'umuti womora ngo muturutse Galeyadi, bakabereka Yesu ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Yesu yiteguye kugirira neza umuntu wese ukora ibi ngibi byo kurya by'umuntu, kuko uvomera abandi nawe aravomererwa. Uyu mugore amenya ukuri nk'uko kuri. Akimara kumenya ukuri, igihe cyari kigeze noneho kugira ngo Eliya agaruke, kuko inshingano yari yaramujyanye yari irangiye. Hanyuma Eliya afata urugendo aragaruka, ariko agarutse kubera iki? Nanone yumvishe ijwi ry'Uwiteka, yumva ijwi, kuko naho yari ari ntago yagiye mu murimo ngabure gusenga no gusabana n'Imana. Ntago yagiye Isarefati ngo atwarwe n'ubupagana asanze, ahubwo we yakomeje kubana n'Imana, yerekana Imana afite, bityo akomeza kumva ijwi ry'Uwiteka. Igihe Imana yavugaga, Eliya arumva. Mu gice cya 18 Eliya ahura na Obadiya amutuma kuri Ahabu. Nuko hashize iminsi myinshi ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Eliya, ubwo wari umwaka wa 3. Inzara iteye riti, genda wiyereka Ahabu, nanjye nzavubira isi imvura. Nuko Eliya aragenda ajya kwiyereka Ahabu. Ijambo ry'Uwiteka riraza riti, genda wiyereke Ahabu, nanjye nzavubira isi imvura. Eliya atigeze azuyaza ngo avuge ngo bamaze igihe bampiga banshakisha barambuze. Eliya aragenda ajya kwiyereka Ahabu nk'uko biri. Arihuta cyane, kuko iyo Imana ivuze Eliya ntabwo ajya asaza imigeri, ahita ahaguruka akagenda, azi ko Imana igomba kwirengera ingaruka. Eliya aragenda. Ese wakwibaza ngo byari bimeze bite ahangaha kwa Ahabu? Byari bimeze bite? Icyo gihe inzara yari nyinshi cyane i Samariya. Ubwo Ahabu ahamagara Obadiya umunyarugo we. Obadiya uwo yubahaga Uwiteka cyane, ndetse ubwo Yezebeli yicaga abahanuzi b'Uwiteka, Obadiya yajyanye bamwe muri bo 100 abahisha 50 mu buvumo bubiri, akajya bagaburira imitsima n'amazi yo kunywa.
bwa mbere hari ikintu cyari cyarabaye igihe Eliya yahungaga bwa mbere agitangaza umuvumo, agitangaza igihano, igihe bamushakaga bakamubura, bigiriye inama yo kwica abahanuzi nabo bahanura mu izina ry'Uwiteka. Abahanuzi barabica, abarokotse 100 Obadiya arabajyana arabahisha mu buvumo 50 ngo akajya bagaburira umutsima ndetse n'amazi. Obadiya atangira kubagaburira umutsima n'amazi, nabo ntibicwa n'inzara. Bivuze ngo aba nabo mu gihe abandi bari bafite ikibazo cyo guhuma batakirya, inzara iri kubica, hari abandi bantu nabo badafite ikibazo cy'inzara kuko bateraniye mu buvumo, Obadiya akaba abagaburira imitsima n'amazi. Hari ikintu mbabwira uburyo Imana yohereje Eliya ku kagezi, ariko noneho hari irindi tsinda tubonye Obadiya agiye guhisha mu buvumo, akaba agiye kurigaburira. Kuko baravuze ngo Obadiya uyu yubahaga Uwiteka uhereye mu bwana bwe, bituma abikora bwihishwa, abikora yihishe kugira ngo abantu b'Imana badapfa. Hari n'abandi bantu n'ubundi bameze nk'abahanuzi muri iki gihe hateye inzara y'iby'umwuka. Hari abameze nk'abahanuzi mu buvumo, bari guteranira hirya no hino basa nk'abihishe, bagahura n'ababwiriza batandukanye bameze nka Obadiya, kuko Obadiya yashoboye gukubara hirya no hino akabazanira imitsima n'amazi kugira ngo badapfa. Hepfo yabo Ahabu abwira Obadiya ati, umva ugende igihugu cyose no ku masoko y'amazi yose no ku tugezi twose ahari twabonayo utwatsi two gukiza amafarashi n'inyumbu bikabaho, ntidupfushe amatungo yacu yose. Nuko bagabana igihugu kugira ngo bakigende cyose. Ahabu anyuriye nzira, Obadiya nawe anyuriye iyindi nzira. Hano tugeze ku yindi isa nk'indi nsanganyamatsiko ikomeye, kuko turi kubona noneho tugiye kureba ibika by'abantu batatu batandukanye. Twabonye Eliya agisarefati, ariko hinjiriyemo nanone undi murongo wa kabiri, nawo ubwo ni ibintu bibiri tugiye kwigira muri iki cyigisho kimwe. Undi murongo wa kabiri utwereka abantu b'uburyo butandukanye batatu. Wa mbere ni Eliya, kabiri ni Obadiya, gatatu ni abahanuzi mu buvumo. Eliya akimara gutangaza itangazo rikomeye, Imana yari yaramubwiye kugira ahungira, yumva ijwi ry'Uwiteka rimuzaho. Kabiri, Obadiya yabaga kwa Ahabu, ariko nawe Ahabu yubaha Uwiteka asenga Imana, ariko Obadiya ntabwo aragera ku rugero nk'urwa Eliya. Bivuze ngo Obadiya aracyari ku rugero rwo hasi, kuko ntabwo Imana igeze imugeraho ngo imubwire ngo hungira aha n'aha, ariko afite akamenyero ko kwiga ndetse no gushaka imitsima. Abonye ibintu bihindutse ahita yibwira ko akwiriye guhisha abahanuzi. Gusa n'umugambi w'Imana nyine kugira ngo nabo bakure bagere ku rugero. Noneho turasanga abahanuzi mu buvumo bo badashoboye kujya kwishakira imitsima, bararya uko Obadiya bazaniye. Wakwibaza ngo kuki bo batumvisha ijwi ry'Imana rivuga ngo muhungira? Ubundi se Imana yajyaga gukura Eliya mu misozi ngo abari uza gutanga umuburo badahari? Nabo bubaha Uwiteka, ariko hari urugero bakwiriye kuzamuka bakageraho. Indirimbo ngo nzamura maze ngeraho, hari urugero bakwiriye kuzamuka bakageraho, baracyari hasi. Ndagira ngo nkubwire yuko aba bahanuzi bahishwe mu buvumo. Obadiya bagambaniye bose bapfa bagashira. Kabiri, Obadiya ashobora no kubaroga. Eliya twabonye Imana imubwira ngo jya, abandi Obadiya arabahisha. Gusa n'umugambi w'Imana kuba bari kwigishwa na Obadiya cyangwa se abagaburira imitsima, ndavuga umutsima w'ubugingo, kugira ngo nabo bazamuke, nibura bagere ku rugero nabo bakwishakira imitsima kandi barenge ku rugero rwa Obadiya nanone. Kuko Obadiya nubwo azi gushaka imitsima, yiga ijambo ry'Imana agakubara hirya no hino, nawe ari hasi cyane. Kuko Obadiya abanye na Ahabu amahoro, kandi kwa Ahabu basenga ibigirwamana. Obadiya yabaye kwa Ahabu ahantu basenga ibigirwamana, ahantu haba abahanuzi b'ibigirwamana 450. Arahaba birakunda, kandi yitwa ngo yubaha Imana. Bivuze ngo
imibereho ya Obadiya ntabwo yigeze ibangamira aba bantu, nabo ntibamubangamira. Agakomeza gahunda ze atuje, nyamara abana n'abanyabyaha nta kubereka icyaha cyabo. Bituma Imana ijya gukura umuntu yo kure Eliya, ariko Obadiya atuye muri urwo rugo atarigeze na rimwe avuga ijambo ryo gucyaha. Yifitiye ikibazo cy'ubwoba, atinya umwami, ntiyahangara kuvuga ngo musenga ibigirwamana ngo muzarimbuka, ngo abereke Imana nyakuri. Yari yaratinye abana n'abamahoro, nyamara abasenga ibigirwamana. Obadiya nawe ntaragira ku murongo wa Eliya wo gucyaha icyaha nk'uko kiri, wo kuvuga ukuri nk'uko kuri. Hakeneye umugabo umeze nka Eliya, niwe wakura ishyanga ubwoko bw'Imana mu rugabangabo, abantu bakagarukira Imana. Umuntu umeze nka Obadiya, umuntu umeze nk'abahanuzi mu buvumo, aba bose ntibahagarara ku musozi Karumeli. Bivuze ngo bakwiriye guhura na Eliya akabereka umurongo, bakabanza bakazamuka bakagera ku rugero, nibwo babasha guhagarara ku musozi Karumeli. Naho ubundi Obadiya ntabwo yawuhagararaho. Hakenewe umuntu umeze nka Eliya. Ubwo Obadiya akenewe nawe kuzamuka akagera ku rundi rugero, kuko yarabanye n'umwami amahoro, abaho ibigirwamana bisengerwa amahoro, ariko atarigeze acyaha. Gusa nawe yakoze ikintu cyiza cyo kugaburira abantu, yitaye ku bwoko bw'Uwiteka pe. Ikintu cyiza n'uyu murongo Imana irawukoreramo kugira ngo n'abari hasi bagende bazamurana batyazanye, bityo bagere ku gihagararo cya Kristo. Kugira ngo nutajyaga yumva ijwi ry'Imana akiryitiranya n'irya Satani, none hagenda azamuka mu byo kubana n'Imana neza, Imana imuzamure kugera aho ivuga nawe akumva. Obadiya n'uyu murongo yari ariho. Rero kubwo kubana na Ahabu yiyoberanya, bitumye Ahabu amubona nk'umuntu bakwiriye gufatanya umurimo, nyamara ntibahuje. Obadiya n'umwami Ahabu ntabwo bari bafite icyerekezo kimwe, umwe yubaha Uwiteka, undi n'uwo mu bigirwamana. Ahabu aracyayoboka inyigisho za Yezebeli, za nyamaswa mu Byahishuwe 13, za Ibyahishuwe wa maraya wicaye ku nyamaswa, Ibyahishuwe 17, Roma, ubupagani, byinshi mugenda mubona gusenga ibigirwamana. Yesu ashimwe cyane. Nyamara we yarayoboye ubwoko bw'Uwiteka. Ubwo nimvuga iki, namwe abayobozi b'amadini bayoboye idini ry'Abadiventiste, mwumve iki kintu cyane kirabareba. Gusa n'ababwiriza butumwa bacyumva ko bazakomeza gukorera mu murongo umwe nk'uwo Ahabu ari kugenderamo, wo kugendera mu nyigisho z'urwiyunge rw'amadini, kwiyunga n'isi, kwifatanya nayo mu buyobe. Ibi ngibi ntago mwakomeza gukorana. Niba mukomeza gukorana gutyo, nawe uzagera aho ube nkawe. Ugomba kwerekana ukuraho kuri, ahubwo ukamwereka Yesu akihana, kuko narimbuka amaraso y'uzayabazwa. Ubwo rero nta gupanga izindi gahunda z'umurimo ngo dufatanye umurimo, oya, manzi umwereke ikibazo aho kiri. Ariko Obadiya kuko yatinyaga umwami Ahabu, ntabwo yigeze yerekana ikibazo aho kiri, ntabwo yigeze aherekana, yaramutinyaga, ahubwo babana amahoro. Gusa bituma Ahabu amubwira ngo tujye gushaka amazi, kuko Ahabu aramubwira ku murongo wa 15 ababwira Obadiya ati, umva, ugenda igihugu cyose no ku masoko y'amazi yose no kutugeza twose, ahari twabonayo utwatsi two gukingiza, ko gukiza amafarashi n'inyumbu bikabaho, ntidupfusha amatungo yacu yose. Nuko bagabana igihugu kugira ngo bakigende cyose. Ahabu anyuriye inzira, Obadiya nawe anyura iyindi. Wakwibaza ngo kuki banyuze inzira zitandukanye? Obadiya ntabwo yigeze agaragaza ukuri, ariko nanone azi Imana nyirizina, hari icyo yakiriye mu mutima wa Ahabu adafite. Niyo mpamvu bagomba gushaka amazi mu buryo butandukanye, kuko ikibazo ntabwo bakibona kimwe. Obadiya se ubundi yayakuraga he? Ayo yajyaniraga abahanuzi mu buvumo. Hari ayo yabajyaniraga amazi nk'ubutumwa bwiza. Gusa umwami Ahabu ntabwo abona ikibazo nk'uko kiri. Arabona inka ze ziri gupfa zitagikamwa neza, amatungo, ingamiya, amafarashi, inyumbu bitangiye gupfa, akeneye gushaka utwatsi. None ngo dutembere ahahoze amasoko hose turebe. Azikari byanakurwa no mu nsengero aho byahoze, yahari hose Imana irahari.
gusa umwami Ahabu ni uwuhe murongo akeneye ko ibintu bigenderamo? Ndagira ngo mbizane ku murongo w'iki gihe. Abantu benshi bayoboye amadini babona ko abantu baguye gusa iyo batagitanga 1/10. Ahabu kubabona inka zitagikamwa, ari kubona ko inzara yakomeye noneho zitangiye gupfa. Abantu baraguye kuko batagitanga, kuko batagitura. Sundi byagenze bite? Nyamara ikibazo abantu bafite nta kindi nuko nta Yesu nyine bafite. Ariko aha barabonera igisubizo mu kujya kubavugurura, mu gukora ubukangurambaga. Mujye kuvugurura muri 1/10 n'amaturo, icyo bita ibirundo, muvugurure mu musaruro, mu maturo y'iteraniro rikuru n'ibindi. Abantu ntago baraguye bavuye ku Mana, ariko naho bapimira nicyo gipimo bafite. Nyamara ikibazo ni ikibazo kiri ku mutima nyirizina. Ikibazo nuko abantu batari bafite Imana, bari baragiye basenga ibigirwamana, birangira Imana havuye imvura ntiyagwa. Kuba imvura itari kugwa bituma ikibazo cy'inzara kivuka. Ubwo rero ikibazo gikwiriye gukemurirwa ku isoko nyirizina. Icyatumye imvura itagwa kigakurwaho. Naho kujya gushaka utwatsi nyamara imvura itaragwa n'ubundi watubona tugashira, n'ubundi amatungo agapfa agashira. Ahabo nuko nguko ashaka ibitunga umukumbi. Abayobozi b'amadini ntago ikibazo ari uko abantu batari gutanga, ngo uhore winginga abantu ngo mutange. Buriya abayobozi b'amadini hari ikibazo kimwe bafite. Abantu bwabo bari mu rwobo rwa Gehinomu, bagiye kurimbuka kubera ibyaha byabo. None n'abayobozi b'amadini bari kubasanga bakajya gukamira inka zaguye mu rwobo, bakazikamira mu rwobo. Inka iragwa mu rwobo, nawe ujye kuyikamiramo, ujye kuvugurura hirya no hino, banzu uyikuremo. Ariko ikibazo nyine nuko bamwe mu bayobozi nyine baba bameze nk'abayobozi bahumye. Ndavuga bamwe n'ababwiriza butumwa nabo bameze nk'abahumye, batazi ikibazo nyirizina cy'umutima, ikibazo cy'umutima nyirizina. Hanyuma izo bayoboye zagwa mu mwobo, nabo kubera bameze nk'impumyi, nabo bakagwa muri uwo mwobo, nabo bo burya bawuguyemo, nabo bafite ikibazo cy'umutima nk'izo bayoboye. Ikibazo cy'umutima baragifite, bigatuma babona igisubizo nyine barazikamira mu mwobo kugira ngo bibereho, nyamara ntabwo zivuye mu rwobo. Amaherezo ni ukurimbuka, ni muri Gehinomu. Ndagira ngo rero mubwire ko ikibazo nta handi kiribanza, ushake Yesu mwese abakuraho muri uwo mwobo. Umva, umukamo uzaboneka kandi uhagije. Sashimwe cyane. Dukeneye kumenya ko Ahabu akeneye kubwirwa ko ikibazo ntago cyakemurirwa mu kuzenguruka igihugu bashaka ubwatsi, kuko bwaboneka ariko ejo n'ubundi bugashira. Ikibazo gihari nuko imvura itagwa, kandi hari icyatumye itagwa. Dukeneye kwibaza icyo ngicyo, akaba ari cyo dushaka Imana ikagikemura, tugasanga Imana. Rero Obadiya gusa nawe kuko atigeze acyahabu, gusa bagiye mu nzira zitandukanye. Obadiya nk'umuntu wakiye Yesu, ni nayo mpamvu ari we wahuye na Eliya bwa mbere, kugira ngo yerekwe umurongo ugezweho. Obadiya akiri mu nzira, Eliya arahamusanga. Obadiya amumenye amwikubita imbere, yubamye aramubwira ati, mbega ni wowe Eliya databuja? Aramusubiza ati, genda ubwire shobuja uti Eliya ari hano. Obadiya aramusubiza ati, nagucumuyeho iki gituma ungabiza Ahabu ngo anyice? Nkurahiye Uwiteka Imana yawe ihoraho yuko nta shyanga cyangwa igihugu databuja atakwijemo abantu bo kugushaka. Ndabahakaniye ko utariyo. Arahiza abo bami cyangwa amahanga ko bakubuze koko. None ngo ningenda mbwire databuja Eliya ngo ari hano? Yesu ashimwe. Obadiya mu nzira anyuzemo ye agomba guhita ahura na Eliya, ndavuga Kristo, akamubwira ngo ibyo urimo ntago ari byo. Genda wereka abantu, abayobozi b'amadini ubereke ikibazo bafite. Genda wereka abayobozi b'amareta ikibazo bafite. Ntago ikibazo cy'uko abo bayoboye bari gukora ibyaha ari ikindi kizakemuka mu kubafunga n'ibindi, ahubwo babwire ko bagomba kuza bagahura na Kristo bo ubwabo. Nibahura na Yesu bazamenya ikibazo aho kiri, gikemukire mu mizi. Umva, urabwirwa kugenda ugasanga abo bose bagukikije, abo muturanye, ababyeyi bavuga ngo abana barabananiye. Ikibazo kiri mu ko abana nta Yesu bafite. Ntago ikibazo kizakemukira mu bundi buryo bwose. Abana nimba nta Yesu, wowe mubyeyi ngwino uhure na Yesu. Umuyobozi wa leta ahura na Yesu. Genda ubwira Ahabu ngo naza ahure na Eliya.
Bayobozi b'ibigo by'amashuri muvuga ngo abanyeshuri barakopera, mukagira ngo kuba mubivuga cyane ngo bizatuma babireka. Ntibabireka. Niho umuntu nta Yesu afite, gukopera si ikibazo kuri we. Ubwo uri gukiriza ikibazo aho kitari, uri gushaka ubwatsi ariko buzashira, yongera kopere. Mubwire, umva wa muyobozi w'ikigo unyumva, sanga Yesu akwereka ikibazo aho kiri. Icyawe wifitemo nigikemuka, uzerekana n'abo uyoboye ikibazo aho kiri, nabo kizakemuka. Bayobozi b'amadini musange Yesu, bayobozi b'ibihugu musange Kristo, atsinde imitima yanyu kandi abagirire neza. Imana yiteguye kubafasha. Baobade w'ababwiriza butumwa bakiriye Yesu muri bo, bakeneye kumenya umurongo ugezweho wo kubwira abantu ko ikibazo bafite mu mitima nuko badafite Kristo muri bo, nuko nta mwuka w'Imana bafite, nuko bafite kavukire ya mbere gusa y'ubunyacyaha. Bakeneye gusanga Kristo akabakiza. Imana iduhe kumva uyu murongo neza no kuwukurikiza mu izina rya Yesu. Mwami wacu dukunda, uhabwe icyubahiro. Kushimiye kuri kumwe natwe nanone. Uraturarikira kuza tukagusanga kugira ngo twereke neza igikwiriye mu gihe cya none, ndetse n'icyo dukwiriye kuvuga. Uduhe kumva twe kuninira ijwi ryawe mu izina rya Yesu.